cyane kubuza abana b'abangavu gutunga telefoni biragoye, ariko mu bukangurambaga dukora kubasanga ku bigo by'amashuri tugerageza kubereka icyiza cya telefoni n'ikibi cyazo kugira ngo n'ubikora abazi impamvu, ariko by'umwihariko tugasaba n'ababyeyi ko bakwiye kuba hafi y'abana babo bakamenya izo telefoni, ese akamenya niwe wayimuhaye yahawe n'undi muntu. Muri make ni ukwegera abana ariko n'ababyeyi tubereka inshingano zabo zo gukurikirana bwa burere bw'abana babo. Naho kubijyanye no gutera abana inda byo ni ikibazo kirahari, ariko twaragihagurukiye kandi aho dutangira ubukangurambaga ku nzego zose dufatanyije ubona ko bitangiye gufata indi ntera, ariko intera nziza aho baba ababyeyi ndetse n'abana batangiye kubona uburemere bw'icyo kibazo, n'ababateraga izo nda nabo ubwabo bakabona ko amategeko abakurikirana kandi abahana. Nanone hano mu murenge bihagaze gute, mufite nk'abangahe? Hano mu murenge wacu dufite kugeza umunsi abana bagera kuri 20 batewe inda, barindwi bamaze gushyikirizwa inkiko mu bazi bateye, kandi hari abamaze gukatirwa kugeza uyu munsi. Nkaba rero mbona ko ubukangurambaga bukomeje kandi bizeza ko bizagera bigacika.